twongeye kubasuhuza abakurikira Jojo and Bella muri iki gitondo. Ku bari mu gitondo turabasuhuje, ku bari ku manywa mwiriwe. Birumvikana biterwa n'igice cyose umuntu aherereyemo. Muri abakunzi bacu mudukurikira kenshi. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuki? Uyu munsi tugiye kuganira, mumaze iminsi mwumva inkuru ziri gucicikana zivuga ko Marina, uwitwa Marina, arwariye mu gihugu cya Nigeria, ariko uburwayi bwe bukaba butavugwaho rumwe. Uburwayi bwe ntibuvugwaho rumwe kubera ko hari abavuga ko ashobora kuba arwaye uburwayi busanzwe, hanyuma abandi bakavuga ko ashobora kuba yaribagishije bimwe mu bice by'umubiri we. Bigenda bite rero kugira ngo umuntu yisange yari muzima, mu kandi kanya gato yisange arimo aratekereza kuba yahindura bimwe mu bigize ibice by'umubiri we? Icyo kintu nicyo nje kugira ngo tuganire. Ubushakashatsi bwagaragaje ko ubungubu business igezweho kandi yinjiza amafaranga ari igice cy'umubiri wawe, ibice by'umubiri wawe. Mbese ni ukuvuga ngo muri iki gihe ubusa bw'umubiri wawe bwabaye imari ishyushye. Niyo mpamvu uzabona umuntu wese, kuko nyine ikiyoboye isi ni amafaranga, nkuko twese tubizi ikiyoboye isi ni amafaranga. Urumva rero umuntu wese bakubwira ati amafaranga ashobora kuboneka kuri ubu buryo, nubwo byaba guhindura ibice by'umubiri wawe, namwe mwese n'abankurikiye ntawe utabikora. Iyo nzira wayibonye ukavuga uti dore ni hariya, ntawe utabikora. Impamvu rero tuvuga ngo business ugezweho ni ibice by'umubiri, ikoreshwa gute, bigenda gute, nicyo twatangiriyeho tuvuga ngo ni iki gituma umuntu ashobora kwicara agatekereza ngo ngiye kwikuraho ibice by'umubiri nari mfite nshyirishe nk'ibindi kuri ubu buryo. Ngira ngo no mu Rwanda byaraje, ku nkuru duherutse gusoma ku gihe ivuga ko mu bitaro by'i Kanombe ubu ngubu hariyo iyo serivisi yo kubaga ibice by'umubiri by'umuntu. Ni ukuvuga ngo bamwe bafite amabere yageze aha, ubu ngubu ushobora kugenda bakahita barihagarika bikamera nk'ibitaronse, cyangwa bafite ibicece nk'ibi byanjye ushobora kugenda bakagucunga rwose ibintu bikaba byiza. Isi rero yaje kwisanga muri icyo kibazo, aho ubucuruzi bw'amaso cyangwa bw'ibyo tureba kuri izi mbuga nkoranyambaga bwageze ku rwego ruhanitse. Abenshi tujya dukunda kuvuga ngo ibiryo by'amaso ni ukugira gute, ni ukureba. Inkundura rero yo kuvuga ngo umuntu mwiza n'ufite amabere ameze gutya, n'ufite amabuno ameze gutya, nyashi nk'uko mubyita, aho ibereye inkundura. Kuko impamvu mbabwira ngo aho ibereye inkundura, iri koranabuhanga ritaraza, interineti itaraza ngo isakare ahantu hose, abantu nk'abo beza habagaho, umuntu akabareba ariko akumva n'ibyo, kuko nta ntuburi bubirye, nturi bubicuruze, nta nturi bubijyane nyine. Ubu rero ikintu kiri gucuruza muri iki gihe ni ifoto nziza, ni video nziza, kandi irimo bene abo bakobwa, yaba ku banyamiziki, yaba ku banyamideri, yaba ku bakora umwuga twakwita nk'umwuga w'uburaya, ku bacuruza abantu. Abo bose, ibyo byiciro byose bikenera bene izo ngeri z'abakobwa bateye gutyo, bikenera bene izo ngeri z'abahungu nabo babandi tuvuga ngo bamwe mwita ngo ni abapogari, bamwe bahateruye icyuma ibituza bikaza bikirega. Abo nibo isoko rya none rikeneye, nibo isoko rya none rikeneye. Aho twaje kubona ko ababikoresheje neza mu buryo bwiza birabahira,
kuko bamwe babifitemo n'akazi, abahungu bateruranya guterura byiza, bamwe nibo bavamo ababawusa, nibo bafite imirimo yo kurinda bakomeye. Abakobwa nabo kubabikoresheje neza nibo ubona nyine mu mideli, nibo ubona muri za misi zo mu bihugu bitandukanye, nabyo ni ibintu ashobora gukora bikaba byamutunga. Mu yandi magambo, bitandukanye nuko mbere bikiza abantu baravugaga ngo umuntu wabikoresheje ngo yataye iyobokamana, ngo byagenze gutya. Ntabwo ariko bimeze. Niyo mpamvu navuze ngo ibintu byose nibiza ntabwo dukwiye kujya tumira bunguri, ahubwo dukwiye kujya tureba ngo ibi bije icyiza bifite ni ikihe, ingaruka bifite ni izihe. Aho kugira ngo tujye dutera imijugujugu ababikora, twumve ko ababikora babikora basaze, ubanza umenye ngo ni iki gituma kimutera kuba ari kubikora, ni iki gituma afata umwanzuro ari mu buriri bwe aryamye akavuga ati imiterere yanjye ngiye kuyihindura. Nabonye abitwa Bayisimba Imodo barakoze icyitwa ngo Kigali Boss Babies, nibyo niba ntibeshye, Kigali Boss Babies. Bari abantu bari abakobwa ubitegereje hafi ya bose, cyangwa bari abagore bari abadamu hafi ya bose, ni abantu bagiye bagira ibyo bageraho bamwe na bamwe babikesheje nyine kwisobanukirwa rimwe na rimwe no kwihindura ibyo bice by'imiterere y'umubiri wabo. Usibye ko uwo nguwo Isimbi Modo we ndumva ntabwo ari muri icyo cyiciro cy'abantu bihinduje imibiri, ariko muri groupe yabo bagendanaga mwarabibonye ko bari barimo, kandi mwarabibonye ko iyo umuntu amaze kubaka izina ubwabyo biragutunga. Isimbi Noelin, uwitwa Isimbi Noelin acibijyamo, abantu baramwihaye baramwiha, twese turamwiha ngo kubera iki yahinduje ibice by'umubiri, ngo kubera iki byagenze gutya, ariko ntabwo twari tuzi icyagambiriye. Nubwo n'ubu ngubu bivugwa ko icyo abikoresha rimwe na rimwe muri sosiyete nyarwanda tuvuga ko bishobora kuba ari akazi nakita nk'akazi nyandagazi. Isimbi Noelin unyumve neza, ntabwo ari kukwibasira, ndavuga iby'umuco nyarwanda uvuga, cyangwa se uko bivugwa, biravugwa ko ushobora kuba icyo ukoresha ibyo bice wahinduje gishobora kuba atari kizima, ariko ikigenderewe ni ukureba ngo mbese ni iki gishobora gutunga umuntu afata uwo mwanzuro wo kuvuga ngo ngiye guhindura umubiri wanjye. Ese ubwabyo biramwinjiriza? Ese wowe uri hano aka kanya umukurikiye, aho kugira ngo wirirwe umucira imanza ngo kubera iki yahinduye umubiri, ngo kubera iki byagenze bite, ahubwo wowe reba wisuzume, urinjiza nk'uko byibura we yinjiza uwo mubiri we uko umwinjiriza. Dufata urundi rugero kuri DJ Briane. DJ Briane mu minsi ishize byaravuzwe cyane, biratangazwa, byaravuzwe ko ashobora kuba yarabagishije igice cyo kunda kunda ye, kugira ngo akunde kugira agire inda ntoya, ariko kugeza ubu nyuma yuko iyo nda bavuga ngo yabazwe bibaye, urebe yari umuntu usanzwe azwi, nibyo DJ Briane, ariko noneho ngira ngo no mu cyaro hasi umuntu utari umuzi, nyuma yuko biriya bibaye buri wese yabashije kumumenya, igihugu cyose ntekereza ko nta muntu wavuga ko atazi DJ Briane mu gihe yaba akoresha interineti. Abo rero ni abantu ibintu byagiye bivugwaho ko babagishije ibice by'umubiri, ariko mu by'ukuri bikaba binabatunze. Mu gihe twebwe twirirwa turi aho twasamye ducira abandi imanza tugira gute, abo birabatunze my friend, birabatunze. Nubwo rimwe na rimwe kubera sosiyete turimo bamwe batabyemera nyine, bavuga ati ntabyo nakoze, kubera kuko azi ko sosiyete turimo ntabwo irasobanukirwa impamvu niyo yaba yabikoze. Hano tuvuga ati narabikoze, twese twahagurukira rimwe tukamutera amabuye, niko tubayeho nyine. Sosiyete yacu nyarwanda iracyafite ibibazo byinshi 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 by'imitekerereze, ku buryo ibintu byose utaza ngo upfe kubarundamo bitewe n'icyo wowe wifuza kugeraho. Izo ni ingero zimwe rero z'abanyarwanda bagiye bakoresha uburyo bwo kubivugwa ko bagiye bakoresha uburyo bwo kwibagisha ibice by'umubiri. Ariko reba uwitwa Yorode Kwiri,
njyewe menya Herode Queen namumenye kubera kubavuga ngo uko guteye neza, ntabwo nari nzi ngo akora iki. Nawe ntekereza ushobora kuba ariko wamumenye, bamwe banavuga bati se ashobora kuba abaho, ashobora kuba atabaho kubera ko babonaga imiterere y'umubiri we, bakavuga bati ashobora kuba abaho, ashobora kuba atabaho, kuko ntabwo byumvikanaga ko haboneka umuntu uteye nka kuriya Herode Queen yari ateye. Ibyo rero ntibikwereka ko ntabwo ibije byose bizanywe n'amajyambere, ntabwo byose biba ari uko ari bibi nk'uko bamwe babivuga. Iterambere rizana n'ibyiza rikanazana n'ibibi, ariko rimwe na rimwe bishobora no kugera igihe nyine bikora ku mibiri yacu, kandi tukabyemera, tukemera ko biza bigakora ku mibiri yacu. Mu gihe icyo ari cyo cyose byaba ari agatwiko kagize gute kinjiza, nkunda gukoresha iyo terime ngo ubundi iyo uri mu gatwiko katinjiza nta kintu uba urimo. Rero icyo wakora cyose kikaba gatwiko ariko kakwinjiriza, numva nta kibazo cyaba kibirimo. Ni kuri iyo sije nari nateguye ko tuganiraho, ariko nkubaza wowe urimo uradukurikira aka kanya, ese koko bibaye amahitamo yawe, bakakubwira ngo hariya hari business iri bukwinjirize kugira ngo uhindure umubiri wawe, wahitamo kuwuhinduza? Wahitamo guhinduka uko iyo si y'amafaranga irimo ibigutegeka, cyangwa wabyihorera ukigumira mu bukene bwawe? Kugira ngo tubone aho duhera tujajinga abo ngabo baba babikoze, uze kunsubiza muri komanteri, uze kunyandikira usubize amahitamo yawe yaba ko uhindura ibice by'umubiri wawe mu gihe baba bakwereka amafaranga, aho uri bukure amafaranga wahinduye icyo gice. Nubwo tutakirengagiza ko nabyo hari igihe bijya bibamo ingaruka, ndetse bamwe na bamwe bikabahitana muri mu gukoresha ayo ma operation, kuko ni surgery, ni plastic surgery baba bakoresha, ni ukuvuga ngo habamo kubagwa, birumvikana ni ingaruka z'akazi nyine. Niba yabigiyemo avuga ati ni akazi ngiye kujyamo, ngiye gukora, birumvikana nyine ko n'ingaruka z'akazi zishobora kugendana nyine n'ibyo yagiye gukora. Ariko utanibagishije wapfa, ari uwibagishije ashobora gupfa, ari utabibagishije yapfa. Kandi mwese ni urupfu, nta rupfu ruba rwiza rubaho. Njyewe rero numva, njyewe nkanjye amahitamo yanjye bibaye ari nk'ibigishoboka, numva ikintu cyose nakora kitabangamiye imibereho yanjye bwite, kitagize n'uwo kibangamiye muri sosiyete kugira ngo amafaranga aze, numva nta muntu nacira urubanza kuri icyo kintu. Ntawe se, kuko twese aho turuka twese, ibyo dukora twese tubyirukamo turimo turahiga iki? Amafaranga. Tubwire igitekerezo cyawe, wakoze kudukurikira uyu munsi. Numva gacaka ko tuganira kuri icyo kintu, nawe uze kutubwira uko byumva. Ciao ciao.